Bakereye ibirori ni urunana. Ariko ntugasakuze. None se ni njyewe ko bikomeye koko? Ntabwo urwego biriho ariko ubifataho, Sitefa. Ariko ushobora kuvuga buhoro, ntusakuze gutyo, kandi ubona abantu bamaze kugera ku ishaniye, bashobora kutwumva. Ni agahinda reka, nanjye nabuze ayo nshira n'ayo mbi. Oya, wowe komeza wihagarareho nk'umuntu w'umugabo, nako w'umugore uzi kubika ibanga. Humura, nanjye turi kumwe, nzakomeza kukuba hafi. Ndihagararaho nte ko Pasikari ambaza byinshi kuri nda, nkabura icyo nsobanura? Jya wihagararaho nyine, si icyo nkubwira se? Dore wagize amahirwe, uri mu bagore bake bashatse abagabo barusha imbaraga. Ntajye gutesha umutwe cyane, ujye wirakaza umutera kimwe, ebyiri cyangwa eshatu, ahita abona ko bitoroshye nyine atuze. Twaje kwibukika hano, kandi abandi bakiri mu kazi. Ese ariko uzi ubwenge we! Mbese kugira ngo yumve ko turi gutunganya amadosiye n'amaraporo y'akazi? Cyane nyine. Ubundi si ubu gukomeza kwihishahisha bizageza ryari, ko amaherezo y'inzira ari mu nzu, Sitefa? Wowe tuza bita umutwe, ibindi bizikora, humura. Umugore ufite umugabo ahangayikishwa no guterwa inda boshye ari umukobwa uyitwariye iwabo. Erega ikibazo urakirengagiza kandi ukizi. None se sinakubwiye ko nari maze igihe narashwanye na Pascal, tutakinoza amabanga y'urugo? Cyakora aho hantu niho hari umutego w'umushibuka pe. Umva, naratangaye ukuntu Pascal utazi gusoma ntamenye kwandika yabashije kwibuka igihe duherukira kubonana. Ariko si igitekerezo ngize, mukobwa. Uzamugire umusazi, umubwire ko yibeshye. N'umusore wese ukurebye ari buhite avuga ati: "Ndapfuye, ndashize neza, birarangiye." Umva yewe, njyewe nta nubwo buriya numva nshaka kwemeza abasore cyane. Ubwo se waba wasohotse ntiwemeza abasore, waba wagiye kuryoshya iki? Sha, njyewe ndashaka kubabyinira imiziki igezweho noneho. Mfashe imbago yanjye imwe, indi nayimanitse, nk'uko njye n'abandi bana nyine bafite ubumuga twabyitozaga ku ishuri nizeho mu mujyi. Mwese murahita mubona ko abantu dufite ubumuga natwe dushoboye di. Kandi mu byo dushoboye no di. Kandi mu byo dushoboye no kubyina birimo. Ibi biba ubwa mbere n'ubwa nyuma. Ntuzongere gukora amakosa nk'aya, kuko ntabwo nzakwihanganira. I'm sorry, director. Asabye imbabazi rwose. Nta kibazo rwose, umugoroba mwiza kiraburwa. None se ko usohotse rupe? Sha Mimi, ibi bintu ni fake kabisa. Ese ngo ibintu ni fake, cyangwa ahubwo ni wowe wa fake? Umva, nta kintu rwose na kimwe gifatika kirimo. Wowe se urebye, uretse inzoga zuzuyemo, ikindi kirimo ni igiki? Washakaga ko habamo igikoma cyinshi se? Ibyo kurya ntabwo byakorewe hano, ukoresha ku mpande bakabikuzanira. Sinagutumirije burushete n'ibitoki? Ibyo kurya no kunywa ariko ntabwo ari byo by'ingenzi, Mimi. None se icy'ingenzi ni iki mu birori nk'ibyo byo kwishimisha hagati yacu nk'urubyiruko? Umuteguro ni wo wa ngombwa, Mimi. Ibintu ni akavuyo rwose, nta kintu kimwe kiri ku murongo. Abantu baranywa ibiyoga n'ibitabi uko bishakiye rwose, wagira ngo ubu si ibi ni byo birori twajemo koko? None se umuntu anyweye inzoga ye cyangwa itabi bigutwaye iki? Hari ibyo baguhaye ngo nawe unywe? Umuntu anywereye ibitabi muri kariya gasaro kangana kuriya twese turimo, urumva ntacyo bitwaye? Wenda kuko itabi ryo ritumura umwotsi, rishobora kukubangamira da. Ariko se nk'inzoga umuntu yatse icupa rye akinywera, bigutwaye iki? Kuki se abari kunywa batagenda ngo bicare ukwabo, noneho natwe dushaka kwibyinira twibyinire? Reka reka rwose, ntunsebye rupe. Reka ubuturage rwose. Iyi bayita gala night. Abantu baraza bagafata icyo banywa n'icyo barya, ubundi bakishimisha. Aha se ni mu kabari twaje kwicara? Kaho nyumve, noneho n'imibyinire nayo rero ni akavuyo. Umuntu ajya kwibyinira n'uwo baziranye. Ibihungu bikaza bibatandukanya bishaka ngo mubyinane kandi nta gahunda mufitanye. None se ubundi wowe urashaka kunyihambiraho ngo bigende bite? Reka ubimenyane n'izindi nshuti zitandukanye, niki ibirori bimaze? Oya, ngewe rwose ntabwo ibyo ngibyo mbishaka. Njye ndashaka kwibyinira. Noneho hari ikije kirambangatana, cyagize ngo ngewe ahari ndi wowe, gitangira kubyina kinyinjiramo, numva nagihonda imbago mu mutwe. None se niba udashaka kubyinana n'abatipe, urabyinana nande? Umva, abasisita bose bari aha, ntawakwiteza kubyinana n'igikobwa rwose. Kandi nanjye ntabwo nkomeza kubyinana nawe, ngomba kujya kwibyinira n'abajama hariya nkishimisha we. Ngaho nyumvira noneho, niba ari ibyo, noneho merekeza nitahire, ibirori byanyu noneho mbivemo. Mbure kwirira shongo nguherekeze.